agufite mu bintu byateye ubu ngubu afite n'undi ubizi ko uhari winyensebura bagira gute ariko noneho udakora hano ngo gagira gute nyine amakuru yanyu twebwe tumeze neza ibisanzwe njye Dinaro ndi kumwe na mugenzi wanjye Mudahogora. Uyu munsi twaje kuganira ku yindi topic igezweho uyu munsi. Uyu munsi twabateguriye ikibazo kibaza ngo ese kuba ufite umukunzi wawe nawe uri umukunzi we kugira ngo umukunzi wawe cyangwa mukundana se akwereke ko agukunda ni ngombwa ko gupostinga ku ma stati ye ku ma social media yaba akoresha ayo yose ni ngombwa ko abikora kugira ngo wemere ko agukunda? Nicyo turi buganire uyu munsi. Meze neza cyane Ndizera ko rero uyu munsi turi bugire gute turi kugira icyo duhereza abanyarwanda abakunzi ba The Fixers. Uyu munsi twabazaniye topic abantu benshi nyine bajya bibeshya ugasanga wenda bamwe barabipfa abandi kweki utampostinga ntabwo uri proud yanjye. Njye ndibaza kugira ngo umuntu akwereke ko ari proud ntabwo bisaba akagupostinga ku ruhare rwanjye. Okay, abikoze bimuvuye ku mutima it's fine, ni uburenganzira bwe, ni ikintu ashaka. Ariko atabikoze nanone nta byaha atari, ntago mukwiye kubipfa ngo mubishwanire cyangwa ngo bigireho ikibazo. I think ko ashobora no kugupostinga ukireba uri wenyine cyangwa se akagupostinga abakureba akavuga ko uri mubyara we, sister we, ntawamenya. Kandi ikintu umuntu akoze nanone kubera pressure wamushyizeho kitamuvuye ku mutima, ndibaza nta kintu kiba kikimaze. Okay, mwabyumvise rero icyo nicyo tugiye kwinjiramo mu buryo burambuye. Muze mwicare mwumve, niba uri umukobwa cyangwa se niba uri umudamu, cyane cyane njye mvuga abadamu kubera ko n'abakobwa kubera ko aribo utwo tuntu ahanini bakunda kudukurikirana. Wowe se ko ubibona? Hari n'abahungu bameze gutya. Umugabo mwashakanye se cyangwa bakunda gupostinga ako burya nabikwisabira gupostingwa nibyo ndi kuvuga. Gupostinga no gupostingwa, yego njye nzi abahungu bake yabikoze kenshi. We wenda gupostinga we ntubikore agira akabikwisabira ntabwo biba byoroshye. Yego, aka kanya rero tugiye kwicara mu mwanya w'abantu bafite ibitekerezo bitandukanye kuri icyo kintu. Hari abantu baba bumva ko waba postinga utabapostinga ntabwo ibyo ngibyo ari byareberaho kumukunda cyangwa kutamukunda. Hari n'abandi bumva ko ugomba kumupostinga ndetse kenshi bishoboka ku buryo umva abantu bose bakuzi nawe baba bamuzi kandi wenda utaranamushaka mutarashakana. So uyu munsi rero urubyiruko rwinshi cyangwa se abantu muri rusange bakoresha imbuga nkoranyambaga bashyira imbere cyane ikintu cyo gupostinga, ariko ahanini usanga bakunda kubipfa rimwe na rimwe bitewe n'uko bapostinze ibindi bintu wenda bo ntibabapostinge bagashaka ko nabo bapostingwa. Ese buriya gupostinga umuntu ni igicuruzwa uburyo umupostinga? Okay, wenda si igicuruzwa ariko gupostinga ubundi njye nibaza ko gupostinga umuntu nta kibazo kirimo. Ubikoze wowe wicaye ukabitekereza bitewe no wenda na feelings umufite cyangwa n'ikintu runaka cyabaye, wowe ukicara ukabitekereza ukabikora, nta kosa uba ukoze, nta kintu bitwaye pe. Ariko nanone utabikoze nta kintu bigomba kwica, nta kintu nyine bigomba kwangiza, kubera ko nibaza ko nyine ntago urukundo ruri kuri ya stati mukundana, ntago
nyine ashobora no kubikora ejo akabikorera n'undi ejo akabikorera n'undi Yego. nta kintu biba bimaze nyine Yego. nyine icyo gihe bigaragara nk'akajagari n'ubundi ukagaragara nk'umuntu utari siriyasi cyangwa se n'ababibona yagupostinze ejo agapostinga undi mwese babafata ko mutari seri. I think ko nawe nyine ubu ni nk'igisebo kuri wowe kuko njye nizera ko nyine umuntu ambonye ko turi muri relationship njye nawe ejo akakubonana na runaka kuri njye mba numva ari nk'igisebo. kubona umuntu yapostinze njye hari umuntu yagupostinze hari umuntu nzi yego yari ari muri relationship like nk'abakobwa babiri cyarimwe urumva noneho uyu munsi yashwana n'umwe agahita harara wa wundi akamupostinga cyane urumva abantu bose nyine bakabibona ariko wa wundi ntabimwereke ejo bagasubirana agahita harara wa wundi akamupostinga like urumva abantu bagenda babibona bakaba confused ari uwo muntu barabona atari seri ari nawe abazi ko muri kumwe babona postinga baribaza shami umuntu afite umuntu utari seri sibyo cyangwa se bakaza bakakubwira amagambo aguca intege nyine bigahungabanya umutima wawe sibyo mu buryo bwo kwirinda rero njye mpamya ntashidikanya ko ibintu iyo biri ibanga kenshi birasucceedinga sibyo relationship akenshi nyine okay ntabwo mvuze ko wenda zigomba kubibanga kugira ngo zigere ku cyo zishaka ariko akenshi nyine ntabwo muhura n'ibintu bibarwanya kubera ko nta muntu uba uzi ibyanyu so bivuze ngo nibabona runaka ari mu ikosa wenda yaguye mu ikosa ahantu runaka ntabwo bazaza babikubwire kandi batazi ko muri kumwe ntabwo bazaba bumva ko bikureba urumva ariko nibamubona bazi ko muri kumwe muri relationship wenda bahora bakubona ku status iwe hari ukubona wenda mugahura akakumenya urumva mutaye musanzwe munaziranye kuko akakubona cyane bigakurura nyine umwuka mubi ugatanga abantu bari kuguha amakuru rimwe na rimwe wenda hari n'abavuga y'ibinyoma you never know hari igihe umuntu mwitonde hari n'igihe baba bamushaka urumva ariko biturutse kuki bakubonye he kuri stati njye hari umuntu nzi yakundanaga n'undi urumva kuri Sevalante kwakunda abantu bapostingana kuko wenda nkawe turi inshuti ni urugero nkunda nyine gupostinga umuntu wanjye ubona nta kibazo noneho wowe nko kuri Sevalante ugashaka utuwishinga ugahita udupostinga kuko n'ubundi niba abona ko ngiye mbikora why not watabikora se urumva akabikora noneho yarabikoze hahita haza umuntu uzi umutipe niba yari n'umu ex we urumva yari umu ex we amubwira amagambo amubwira ati uyu mutipe ndamuzi ni umuntu mubi cyane like yavuzemo ibintu bimwe biri real yongeramo n'umunyu n'urusenda w'ibintu bibi cyane bishobora gusaza umuntu mu mutwe babimubwiye kandi ubwo nyine umuntu babibwiraga ni umuntu ufitanye isano n'undi so umukobwa yari afitanye isano n'uwamupostinze banabana inshuti ye rero ibibonye ko ari umu ex we hari ukuntu umuntu avuga ibintu biri byo agashyira akongeramo umunyu urusenda n'ibirunga agakaranga kabisa kugira ngo nawe agusaze agushyushye mu mutwe okay n'ibintu yavugaga byari ibyahahise ni past y'umuntu buri muntu wese agira ahahise sibyo shora kuba ngende kumwe nawe uyu munsi byanjye nawe bikanga kubera impamvu runaka ariko nagera kuri runaka kuko mwiyumvamo ibintu bigahinduka nkaba undi muntu sibyo byose birashoboka rero nyine ibyo bintu byo gupostingana bigenda bikurura amakuru menshi utaruzi wenda byahise ababateranya umuntu akakumvisha uburyo ariko ameze njye ntekereza ko kutabikora rimwe na rimwe nabyo ari no kwirinda kuko se ubundi mpostinze uyu muntu uyu munsi ejo tugashwana mwongera nka posting undi
nyine nkajya muri relationship n'undi nawe tugashwana, umuntu uzambona azagera avuga ati uyu muntu ntabwo ari seriye. kuko no ku rundi ruhande nabyo ni byiza kuko wa mugari niba nawe uzi yuko uri muri relationship bijya gukundana n'abantu batandukanye, ntabwo mvuga ikibazo ntabwo mvuga gukunda. None se tuvuga igihe ikintu navugaga, tuvuga urugero ukundana wenda n'umutipe runaka, sibyo? Uramupostinze birahitinze abantu bose barabamenye, sibyo? Ejo biranze murashwanya, urumva ugiye ukundanye n'undi, ntabwo uzakomeza uri single, sibyo? Ukundanye n'undi nawe uramupostinze birahitinze wenda nabyo bikanga, sibyo? Mugashwana gutyo si urumva umuntu uzakubona azavuga ati uyu mukobwa nawe ntabwo ari seriye, ahora ahinduranya abahungu, cyangwa niba ari umuhungu uyu muhungu ntabwo ari seriye, ahora ahinduranya abakobwa, urumva nyine bigaragara nabi. Kandi nanone bituma n'abantu bagira ama depression, biriya byo gupostinga umuntu cyane bakamumenya. Hari abantu bigiraho ingaruka, ugasanga niba bashwanye bimubereye ikigeragezo gikomeye kuvuga ngo umuntu abantu bazi, urumva umuntu abantu babonye, nyine kugira ngo uzamuvinge kubera ibyo bintu byose uri gutekereza bikakugora. Hari n'igihe ahubwo mutandukana ari wowe ukundaga ugapostinga undi mutanakundana, cyangwa ari n'ifoto ukuye ahantu nawe ubwawe utazi ukayishyiraho kugira ngo umuyaze, nyine bitera ama depression biriya bintu. noneho yayibona agahita amuti uyu mukobwa aka kanya ngiye abonye undi, aka kanya n'uwakabona undi, nta nubwo amuzi akabona si n'umunyarwanda, yavuga ati oke ubwo twakundanaga afite undi. hano hafi ku buryo avuga ngo genda ibyo ngibyo nyine bari uguhangana. Ariko nyine byose ni ingaruka, kuvuga ngo nyine ikindi kintu kibi, iyindi ngaruka mbona irimo, urumva nyine hari igihe wenda wikundira umuntu ukumva wenda wa undi byaranze, ugakundana n'undi ariko ukajya mu bushanwa kumupostinga, aho kubera ikintu cyakubayeho mbere ya depress, ugahita uvuga ati nimbikora nawe bikanga, urumva ese nawe byanze, naramweretse abantu ibintu byose narabikoze gutya, biramutse byanze. kandi akenshi koko ibintu bitubabaza ugasanga wenda wa wundi ari kugendera, ari kuhura n'ingaruka z'uwa mbere. So beta rero ko byose wabyibona yarakwiye gupostingwa kubera ko byarangiye nabi, ariko wenda ugarutse bwa kabiri we ushobora kuba ari wa muntu ubikwiye, ukaba wumva wanabikora ariko ukavuga ese nimbikora, ugahita wibuka ibyakubayeho mbere, se biramutse bibaye. Ikintu numviseho aho ngaho ndumva wowe ntawe ku giti cyawe cyangwa se n'abandi bashobora kubyumva nkawe, gupostinga umuntu wowe ahanini byaterwa n'uko n'urwego wenda level relationship yacu igezeho. Yego se yagutera ivi cyangwa se yakweretse iwabo. Okay, njye nshobora kumupostinga yagize isabukuru, ariko nabwo ibintu nashyiraho urumva nshobora kumupostinga yagize anniversaire, urumva, ariko ntabwo ko hari urwego runaka urukundo rwabo rugezeho ku buryo noneho aba kivuga ati ubu noneho mbikoze ntabwo ndishoba nyine ko bitafeiringa. Ikindi oya, ushobora no wenda ashobora kugera nko kuri success runaka ukamupostinga, nyine wenda ashobora kuba yagize anniversaire wamupostinga, sibyo? Yego. Ariko nanone ugakontorora amagambo wandika. Urugero hari igihe umuntu agenda kwandika ngo ni wowe ngo ibintu byinshi nyine njye sinanayabona, ngo ni wowe buzima bwanjye. njye n'ubusanzwe ntabwo nabona caption ingana gutyo yo kwandika ku muntu. Nshobora kuba mfite amarangamutima, hari abantu ariko bafite iyo mpano yo kwandika ibintu byinshi. Nshobora kuba mfite amarangamutima menshi, ariko kugira ngo nzabyandike mbishobore, cyangwa nyine mbikubwire byinshi. Yego, ariko urabizi ko hari abantu bandika ibintu byinshi bingana gutyo. Akandika nk'igitabo kabisa, urumva? Yego.
barahari, njyewe ndamuzi wagiye muri relationship akajya yandika ibintu byinshi, ariko iyo bipfuye baraguseka. nta n'igihe byamaze, hari ubundi bibutsaga amagambo yajyaga yandika. nta n'igihe byamaze, ariko ushobora kumupostinga happy birthday nk'ibisanzwe ugashyiraho agatima na keke biba gusa hari ntabwo umuntu amenya ngo ni ibi, ahubwo hari n'abo nzi nk'uko mbishyira ku nshuti yanjye nk'uko mbikora undi muntu, sibyo? ntabwo ari ngombwa ngo ushyireho amagambo menshi ku buryo n'igihe byazambye ya magambo kuyagarura bizakugora kuko uraregreta. hari n'igihe upostinga umuntu ahubwo noneho mwagira gutya mwashwana nk'uko bivuze ugahita uvuga uti mana yanjye. noneho hari n'igihe umuntu aba yarafashe screenshot y'ibyo bintu wanditse ukajya uvuga uti biriya bintu ubu nabyandikiraga iki, cyangwa se mwashwana akakwereka igihe wamupostingaga ibintu wari wanditseho. nanone abantu ntabwo bakunda gupostinga, utabikora akunda gutekereza ati ubuse nyine n'ibipfa nkongera nkabona undi nawe nkamupostinga, cyangwa se ubu hari undi uzanyemera ntazumva ko ntaba amaranye imyaka 3 n'umuntu ngo dutandukane, avuga ati ubuse ngende ushowane ko nanjye atazandeka nk'uko yari turiye. hari akantu ngiye kukubwira gatoya k'ibyo ngibyo uvuze ngo hari igihe posting umuntu noneho akazajya gucyurira ibintu wamwanditseho. hari uwo nzi noneho we yapostinze umuntu arangije nyuma barashwana nyine baratandukana. noneho aravuga ati kuva ntandukanye nawe ibintu nakwandikagaho nta wundi muntu nzongera kubyandikaho, ahubwo ngiye kujya nandikaho ngo nyine umusore tuziranye, cyangwa se ni naho hantu havuye ibintu bya best na byaki. basigaye bitana byavuye mu kureba ukavuga uti akavuga ati ntabwo ndi bujya kwerura ngo nerurire abantu ko umuntu ari sheri wanjye. numvaga nyine ari aba best bisanzwe, ahubwo bisanga bari nabo ntabwo mvuze ko batabaho, bagahita bisanga nabo babaho, ariko hari ubikora none hari icyo ashaka avuga ati nta muntu nzigera nita amazina arenze ayo kubera ko nabonye ubona yise n'undi byarapfuye. hari umuntu nzi ni ya depression bya affecting undi muntu muzahura mu bundi buzima busanzwe kubera ibyo wakoze mbere, urumva? rero kugira ngo dukore ibintu tuzicuza beta ko twabyura, kuko n'ubundi ntabwo ari byo bizakomeza. ntabwo ninkupostinga ntabwo aribwo ntabwo nzaba nshyize urukundo ugomba kunkunda mu mutima wanjye nifuza kuri level mbyifuza, urumva? ntago ninkupostinga nzaba nkuyeho karagiteri runaka mbi tutahurizaho njye ntakwihanganira, ntabwo nzaba nyikuyeho, urumva? hari n'abantu nzi bipostinga bakoresheje telefone z'abandi. ubwo rero noneho n'ubuswa bumwe burenze ubundi bukene. nkafata telefone yawe tuvuge niba uri boyfriend wanjye nkakubwira neza telefone yawe ugasanga ni postinze nandikaho n'utugambo twumva twiza, noneho abantu babibona bakajya none ibaze kuba wicaye uzi ngo iriya post nawe ubwo ntabwo uri proud yayo, ariko abonzi babikora ni abagore bari mu rugo. ntabwo uri proud y'iyo post, sibyo? ntabwo bigushimisha nk'ukuntu byari kugushimisha ari we ubitekereje akicara akabikora ikintu nyine. iyo icyo gihe byikoreye nta n'umuntu n'umwe uhayidinga kandi wenda we hari abantu hari igihe ushobora guhayidinga umuntu kubera impamvu ifatika, ugapostinga umuntu wawe ariko ukagira uhayidinga kubera impamvu ifatika. ariko iyo ari umugore n'umugabo nta mpamvu yo guhayidinga. wahayidinga why? keretse you cheating. oya, impamvu yonyine yatuma uhayidinga uri umugabo wubatse cyangwa uri umugore wubatse uba ufite side chick, sibyo? wenda waramubeshye. oya ntabwo ari ukumubeshya kuri single, ahubwo wenda mvugiye nk'abagabo, hari nk'amagambo abagore baba bashaka ko umuntu wapostinze yandikaho, nyine yayandi abagore bakunda nyine kugaragaza ibintu bitanahari, wandikaho bya bintu wenda atanakora cyangwa atari na kumubona ariko bimwandikeho. noneho bishaka akaba ari nawe washiritse ubutaka byandika, kandi nawe wenda ntago umwanga, ntago wamuhisemo ngo umubane umwanga, ntago wagiye kwimarira nawe umwanga, sibyo? niba yashiritse ubutaka nabyandikira, sibyo? kubera cyumva hari abantu ugomba kumuhisha
kubihisha. Niba yabigusabye akaguhatiriza ukabikora, yego, niba wabikoze bikore wimuhisha, wigira umuntu ugomba kubihisha ntawe uhari, sibyo? Nta muntu n'umwe ugomba kubihisha kuko n'ubundi ntawe uhisha ko mubana, sibyo? ariko kuko n'umuntu wese ubireba batitaye wenda ku myitwarire bamwe na bamwe bagenda bagira, sibyo? Umuntu wese ubabonye mubana atekereza ko mukundana kuruta abandi bantu bose azi, sibyo? Umuntu wese nyine ubonye abantu bari mariye, yego, nta kindi kintu wahita utekereza mu mutwe, nuko abo bantu bakundana bya nyabyo, sibyo? nuko abo bantu nyine bemeye gusangira ubuzima bwose, ibintu byose, sibyo? it means ko nyine barakundana birenze. Rero niba ugiye kumupostinga, ndumva nta muntu n'umwe ugomba guhidinga. Ahubwo niba wenda utabishaka wibikora, bireke byose, aho kugira ngo uhidinge. Aho kugira ngo guhidinga nabwo ni ikindi kimenyetso, nyine ni iyindi sura mbi ku bantu bari muri relationship. Aho kugira ngo rero uhidinge, biba bigaragara ko hari nk'umuntu wihishe, hari umuntu uri kwiba, sibyo? Aho kugira ngo rero uhidinge, bireke byose, ureke kubikora. none se nk'ubu nta mavideo wenda ujya wifata yo gupostinga? Ubwo sinzi wenda aho waba ushaka kuyapostinga ariko hari igihe bibaho nyine ugafata nka video, noneho wenda waba ufite nka papa wawe nyine uzi ukuntu abona wenda ibintu wenda bijyanye no kwirya, amavideo dufata nawe urayazi ukuntu aba ameze, noneho ugatekereza ukavuga uti rero kugira ngo papa nyine atabona ibintu mba ndi kwikora, reka muhidinge, ubundi iyi video yanjye ntaze kuyibona. Ntago ari ibintu biburi gukora, ariko kuko uzi ko papa wawe wenda ari ukubwira ati uri kubura kwiga none n'ibingibi wirirwamo, nyine wenda ukamuhidinga. Ibyo ngibyo ni ku giti cyawe, urwo ni urugero, ni ku giti cyawe, nibyo ndi kukubwira. Noneho n'umuntu rero niyo yaba yubatse aba afite impamvu nyinshi zishobora gutuma agupostinga, ariko akagira n'umuntu ahidinga. Urugero nk'impamvu wenda z'akazi, kuko nta muntu n'umwe uba utazi ko uwo muntu ari uwawe. Even abantu nzi ngiye nemera ko ushobora gutinya gupostinga ikintu runaka, ni ababyeyi. Wenda niba ufite wenda abawangu utinya, tuvuge ku bantu nyine njye nshobora kuvuga niba nkiri umukobwa, sibyo? Ntago nshobora gupostinga umuhungu ntarajya kwereka ababyeyi gupostinga nandikeho ibi bintu, cyangwa se ntarajya kwereka aba uncles banjye cyangwa aba big brother, nyine ntago nshobora kubikora ntarajya kumwerekana, sibyo? aho ngaho birumvikana. Ariko se umugabo wubatse cyangwa umugore wubatse arambwira ngo arimo arahidinga, yapostinze umuntu privacy yawe. Njye nshobora kuvuga wenda ku bijyanye na video wavuze, ushobora gufata video wenda nkavuga iyi video nayikunze, ariko wenda umuntu ukuze uri hejuru yanjye ashobora kutambona nikora ibi ngo abyishimire, sibyo? Reka muhidinge, mbyere ku rungano rwanjye, ibyo byo birumvikana, sibyo? Ariko nta hantu bihuriye no gupostinga umuntu mwashakanye, mwubakanye, urumva ngo umwandikaho amagambo meza, kuko wanayamubwira. Amagambo wenda tunayihorere turebe nyine kumupostinga, keretse ni upostinga za foto nyine zifite ikibazo, nyine like mwambaye bitikwije, nyine bidasa neza, bitiyubashye, sibyo? Ariko ibindi byose kumupostinga njye ndumva nta muntu ugomba gutinya, kuko ababyeyi barabizi ko mubana, sibyo? Umuntu wese arabizi ko mubana, yego. Nyine ubutinya nde, uba wihisha nde, bufite ikihe kibazo ubundi mu buzima? Njyewe ntekereza ko impamvu zibaho ari nyinshi, wenda atari n'izitewe wenda no kuvuga ngo ntushaka ko wenda umukobwa wenda wundi utereta ku ruhande ari bubibone, nyine bidafitanye isano no gutereta, wenda ahubwo bifitanye isano n'akazi. Tuvuge niba ufite nk'akazi uhorana n'abantu nyine bakunda nyine ibintu bya business, babyumva cyane, nyine abantu nyine bahora bari bize mu kazi, nawe urebe ukabona koko ni abantu barenze, nyine batajya bajya muri ibyo bintu. Gupostinga nyine ni biri muri pariti nyine y'urukundo. Noneho urukundo n'akazi ntago bihura. Noneho nkumva hari igihe ushobora guhidinga umuntu
kubera ko uvuga uti uyu muntu rero nkurikije akazi dukorana n'ibintu njye nawe nyine tuba turimo nyine bya danje bikomeye byo gushaka amafaranga nyine ibintu bifatika, nta mpamvu yo kugira ngo ajye abona ko. Ariko kuba mugera muri ya ntuza yo gushaka amafaranga ntabwo bivuze ko utagera no kuri utagomba no kwita ku rugo rwawe. Icyo nshaka kukubwira cyangwa ku muntu wawe ngo umuhe uza ikintu kijya gikica ibyo bintu wenda ibyo bintu nyine uvuze by'amafaranga nabyo tubivugeho, sibyo? Usanga abantu baragiye mu mafaranga cyane, kwinjira mu mafaranga ukibagirwa inshingano zawe zo mu rugo. Icyo gihe ntabwo ni amahoro cyangwa ibyishimo. Gupostinga umuntu ni inshingano yo mu rugo. Banza wumve niba bikunda why not utabikora kandi warimariye. Wabikora ariko ntibivuze ko wabura n'umuntu n'umwe uhisha, kuko nkanjye ntabwo ugomba guhisha kuko already uwo mukorana business ntabwo muzatera kimwe 100%. Ntabwo uzi uko yubatse urugo rwe, sibyo? Wabona n'umugore we atabikunda, ni urugero, sibyo? Ntabwo ayobewe ko uri mariye, urumva? Uwo muntu ntabwo umutima wari wo wawe, nubwo mukorana mukora ibintu bimwe ntabwo mind ye ariyo yawe, sibyo? Ntabwo amarangamutima ugira ariyo agira, sibyo? Hari abantu bagira amarangamutima wenda akaguma indani muri we cyangwa akabikorera aho ngaho nyine akaba wenda atabyerekana hanze, sibyo? Hari n'undi uyagira akumva nyine yayerekana ahantu hose, kimwe nuko ujya ubona nyine hari umugabo w'imariya akishima akarira, yego, sibyo? Nyine abantu benshi bahita bazana dirty mind zo kuvuga ngo ni fake ibintu nk'ibyo ngibyo, kandi ni amarangamutima ye niko ateye niko ameze. Ntabwo ugomba kumublaminga, sibyo? We nyine hari icyo nyine like bimufasha cyangwa se niko ameze, niyo character. Wowe wumva ufite nk'umugabo afite nk'akazi gasaba ko ibintu bye byose wenda bihora biri online, atari ukuvuga ngo erega niba yagupostinze ntabwo bikuraho ko agomba gupostinga n'ibindi ashaka gupostinga. Nyine tuwashyireho akazi, namara gushyiraho posting eshanu ya gatandatu iba ari wowe. Ntabwo bivuze ngo agupostinge, njye ntabwo mvuze ngo umugabo wanjye ngazampostinge ngahora mpostinga. Oya, n'ubundi ntabwo ari ibyahoraho. Oya, njye ikintu ndi kuvuga kugupostinga pe turebye ku yindi side nta kintu bimaze, nta kintu nyine, nta kintu byahindura kuri relationship yawe. Nta na kimwe, sibyo? Nta kintu byahinduraho kukiza nyine like abantu mbere byatangiye bumva ko ngo ari ukuba proud y'umuntu. Umubano wanyu nta kintu byafasha. Ahubwo hari abo nzi ahubwo byatangiye ari gupostinga umuntu bigaragaza kuri proud ye. Umuntu yaba na gupostinga abantu bose muhe bakakubwira ati aragukunda waragupostinga, kumva nyine kuba gupostinga birarenze. Ariko noneho ubu byarahindutse, ahubwo umuntu asiga postinga umuntu bashwanye, umuntu we bashwanye. Uri kubyumva ibyo bintu? Ngo bagashwana akaza kumupostinga akamwandika ati rwose ibi ni byiza tuzabibanamo, ni wowe n'ubundi nkunda, akaba ameze nk'aho hari kumusabira imbabazi. No, wowe wareba iyo stati, wareba ibyo bintu yanditseho ugahita uvuga uti abantu bameze neza, kandi ahubwo bashwanye byatari, ahubwo we ari kumusabira imbabazi. Wabona ariyo trick yabo yo kugira ngo basubirane. Wabona wa muntu yapostinze aba aricyo kintu akunda kimukurura. Oya, ahubwo bifata nko kugira gutesa, ni ukuvuga ngo niba tuvuge warimenyereje gupostinga umuntu wawe, abantu bawe bose bo kuri wenda tuvuge WhatsApp bose bazi yuko ukunda gupostinga boyfriend wawe, hatajya hashira iminsi 2 utamupostinze, noneho mukagira gutya mugashwana bikamara nk'iminsi 3. Wowe muri kwa kuvuga ngo abantu bamenyereye uko muhozaho dora twajyana bimeze gutya none twashwanye, kugira ngo batabimenya reka nabwo mushyireho. Wowe ugakora mood yuko mumeze neza kandi mutameze neza. Ni depression. Yego, ubwo turi gushaka umuntu none nyine uratekereza ukavuga ati nyine umuntu wese niba azi ko usanzwe postinga umuntu wawe cyane, iyo mushwanye ntubikore, buri wese arabimenya ko muri iyo minsi mufitanye ikibazo. Hari uwonzi rwose yabikoraga baba bameze neza baba batameze neza, avuga ati cyangwa se ahubwo ukabona abantu nabo babifashe mu mutwe baramwandikira ngo yego ngo no kudaheruka gushyiraho sheri wawe, noneho nawe urumva ko nawe uri kwibuza amahoro. Yego, nyine kubera feedback z'abantu z'ibintu nyine kiriya amaformire yo gukora ibintu utazavamo.
ibyo aribyo byose ibintu byo gupostingana urumva hari ahantu bihurira no gucana inyuma urebye neza njye niba nshaka umukunzi wanjye ampostinga mba nshaka ko ampuruvinga ko atananca inyuma nta wundi muntu iyo agupostinga umuntu ushaka ko umukunzi wamupostinga yego aba ashaka amupuruvinga ko ari we wenyine afite sibyo atamucitinga ari we wenyine afite yego kandi ashobora kuba afite umuntu yego like njye nawe wenda turazira like mfite umukunzi mfite boyfriend yego sibyo wowe uziranye na boyfriend wanjye yego urabizi ko mfite dushobora no guhurira ahantu runaka akakumperezanta urabizi ko mpari ariko sitiri mukaba muhura mukaryamana sibyo tubivuge nada kuryamana n'agatsindwa kuryamana ntacyo bitwaye urumva ikibazo ahubwo ni ukugera gute tukanyine tukaguca inyuma yego kandi ubizi ko mari urumva ko wa wundi wibwira ngo numpostinga ngo birerekana ko nkunzwe nta kintu biba bimaze ntabwo byamubuza kuguca inyuma yego urumva ntabwo byamubuza guhura hari abakobwa bakiyemeje my friend ahubwo ahita akubwira ati uyu muntu postinze ngiye nkunda competition kadafite ibi n'ibi ngiye nkaba mbifite waje hari abakobwa bakunda ahubwo akabagiza amahirwe yo kubona umuntu wawe akamukritika akavuga ati ndabona uyu muntu wenda niba wajyaga nyine utinya uvuga utisha umuntu abantu wenda tereta bari ku rwego rwo hejuru atanga amahoro atabaho utarabona ku isi urumva Satchik ntazabura atangira kubwira ngo ni mwiza Satchik ntazapfa kugufuhira ngo abikwereke kandi abagabo bakunda abantu babaha amahoro urumva Satchik byose azabyihanganira kuko azi ko yaje uhari arabizi neza akavuga ati kambyihanga kandi nawe ntabwo ari uko mu mutima nta kintu aba yiyumvamo kiba gihari akumva nta burenganzira afite urumva noneho akifata agatanga amahoro noneho akagenda amukurura kubera iki ari kumuha icyo udafite wowe umubuza amahoro wamufuhiye ngaho mwagurutse byagenze gute noneho Satchik kuko atabikora akaba aramukuruye wenda na wa muntu udafite ubwenge nawe bamukurura yagenda yamara kugerayo bigahita bisa na bya bindi noneho bigashobora no kuza biri hejuru kuri level birenze bya bindi urumva rero ibyiza twibanire mu mahoro n'abakunzi bacu ntabwo ari ngombwa pe ku muntu uwo ari we wese no gupostinga bitaraza twariho yes nasa kera ntabwo abantu babagaho badatunga telefone sibyo kandi bagakundana bakabana ababyeyi baje nyine bagasazana bakatubyara bagasazana ukabona barasazanye nta n'amadivorce menshi yabagaho ntayabagaho nyine ntabwo abantu bapfaga gutandukana nk'ukuntu ubu ngubu byabaye nyine nk'ibintu bisanzwe bivuye ku tuntu nk'utwo dutoya ariko abantu ba kera bamenya bataranafuhaga kuko usanga umugabo ashobora kuba yarafite abagore babiri kandi bakabana neza ariko buriya ikintu kibi ni ikintu wiboneye aho byabaga bitandukaniye ni uko ubu ngubu umuntu ahubwo ikintu cyiza ni ikintu muziranye wabwije umuntu ukuri akaza akiza akabana nacyo akiza ikintu kibi nyine urumva ababyeyi ba kera umugabo yashakaga abagore babiri cyangwa batatu bose babizi nka mama nzi ngo hari na runaka bose ni abagore be kandi nkabyakira nkabana nawe ntidutandukane urumva ubu ngubu rero ajya kugucitinga abiguhisha abebera beta mwagiye muvugisha ukuri ukamubwira uti ngiye sinyurwa n'umuntu umwe urabyihanganira cyane ubyihanganira kandi ikindi cyatumaga banafuha gituma ubu ngubu aribwo batandukana cyane mbere umugore yabaga abizi ko ufite abandi bagore akaba wenda ari nk'amakuru yumvise wenda nawe yabikubaza ukabimwemerera ariko abo bantu ntazahure nabo wenda
cyangwa afate telefone abasacinga babone. Kera barahuraga urumva bakaba n'ahantu hamwe urumva bakaba ahantu hamwe ntago kera nta kwihisha byabaga. Nese ntago wumva ngo kera ngo umuntu yajyaga mu rugo rw'undi akahashinga icumu ku irembo nawe waza ukamenya ko hari umuntu nawe ukajyewe gutyo ntago bihishaga. Yes, ntago bihishaga kera babwizanyaga ukuri. Abantu ba kera bari abanyakuri kandi iyo umuntu mubwije ukuri akagukunda uko ameze nge mbona bikora kurusha biriya byo kwihisha hakazamo intambara n'amasaso. Ubu ngubu byabaye amarushanwa nyine hakazamo ni ukurushanwa. Abantu b'iki gihe bagira n'amashyari menshi pari raporo y'abambere I think cyane kera mbere nge mbona mbere barashakanaga atari wenda ikintu bo ubwabo batangana, ariko ubu ngubu wowe ushobora kujya kunca inyuma ariko ari uko wenda uvuga utura muntu ukuntu yiyemera tereka nze nzakwemera. Umuntu aguca inyuma gukunze, umugabo aca inyuma undi amukunze, umugore wamukunze. Ndi kuvuga wowe kera abo bagore yabaga avuga ngo yabaga nta mutima muba afitiye mugenzi we, icyo bamuhaye ntakigirira ishyari nyine akavuga tugo nanjye nibamanze hamwe. Ariko n'abagira ishyari barahabaga ni bakeya cyane nyine bakarogana sibyo. Ariko ubu ngubu ubwo ushobora nyine we kujya gusacinga umuntu wanjye ngo umutware atari uko wenda umushaka, ahubwo ari ukujya wenda unyemeza uvuga uti uriya muntu wenda yankoze ibi n'ibi by'ubugome nyine nyemeraho, reka nzamwereke ko burya murenzeho nanamutwara umuntu, akaba ari icyo kikujyana gutwara umugore w'abandi. Icyo gihe nawe uba ufite ubwenge buke, ariko ubu ngubu niko hose uhangana uvuga ngo nose ubabaje wa muntu utwaye umuntu ukababaza n'uwawe muri kumwe. wowe utekereza ko umuntu atatekereza utashaka uburyo wenda wihimura njye kuvuga story y'umuntu ariko ntabwo mbihagazeho nyine ntabwo nahivuga bagahita uvuga uti kubera ibintu yankoze nta kindi kintu namukora ngo kimwishyure ibintu yankoze, reka ngende nanjye mutwarire umuntu muterete ubundi nzamubwire nti n'ubwirasi bwawe se urabona ntamufite. Icyo gihe ibyo nta kintu biba bimaze mani, nahise ugiye bakagukatira ubwo ntiwaba usebye inshuro ebyiri ntiwaba ubabaye kabiri. Ntago njye ntekereza ko ntago aho ngaho nta kwihumura kurimo ni ubucuca, ahubwo uba usanzwe ufite ingeso yawe ukajya kuyapurikana hahandi. Urumva ntago waba usanzwe udacitinga udashobora kuryamana n'umuntu utari wawe cyangwa umugore w'abandi ufite izo principe ngo nurangiza ujye kubikora kuko runaka yakubabaje. Ndego ubwo abantu badukurikiye wenda twigarukiye aho twari turi nyirizina, ubwo bareke gushwana n'umuntu bapfa ngo ntiyamupostinze. Iyi ntago ari ngombwa. Yego mu bintu bapfa icyo ngicyo bagikuremo. Ikintu cya mbere ushyira mu mutwe wawe, wa muntu ashobora kugupostinga ukireba wenyine cyangwa se bakanakureba ariko style akagusha inyuma. Hari akantu nabonye nta kintu bimaze, ntago bishobora gutuma gukunda, ntago bishobora gutuma kwanga, nta kintu na kimwe byagufasha mu buzima. Abikoze bimurimo uziturize nta kibazo, kandi nawe ntuzabikore kuko yabikoze bitakurimo ngo ubikore kubera ko runaka ngo reka mbikore kubera ko runaka yabikoze. Yego wapi. Kandi ikindi nanone nk'uko twari twabivuzeho kare, abantu ntibakagirirana amashyari bitewe n'uko wenda runaka bamupostinga we ntibagupostinge ngo usange uri kubishingiraho ubwira umuntu ngo wowe baragukunda shanga we ngo baranagupostinga yawe niye bikora kimwe. Kandi hari igihe baba banamupostinga twabonye tureke kureberaniraho sibyo, kuko njye nshobora kuba mbona runaka bamupostinga cyane barahorana cyane nkumva nyine ni rwo rukundo sibyo, kandi wenda uwanjye we agashobora kuvuga ngo reka nirinde guhorana n'uyu muntu kugira ngo ntazamurambirwa cyangwa tutazagira ibyo dupfa bidafite ishingiro nyine sibyo, kanirinde we akaba ari ikintu ashaka kukurinda sibyo, cyangwa se akaba atanashaka ko bagutwara. Runaka bahorana ubona runaka nyine bamupostinze kavuga uti nanjye ndabishaka, nago ubuzima bwawe bugomba kugenda mu bwa runaka. Wapi wowe
umuntu wawe umutware nyine nk'umuntu wawe, kuko ntabwo umukunzi wa runaka uko ateye ariko uwawe ateye, sibyo? Umuntu amenya umuntu we nyine batwara ibintu byabo nyine uko bigomba kugenda babibuha, sibyo? Niba akunda gupostinga akabikora, ubwo bimurimo niko ateye n'ibimubamo nta kibazo. Niba atabikunda nabyo niko ateye, bimwubahire, ntimubipfe kuko nta kintu byongera. ntibagapfe gupostingwa cyangwa se ngo umuntu abyikorere ngo uvuge uti kugira ngo nemeze abantu bahora bambwira ngo ngewe ngo nta muntu ujya umpostinga reka mbyikorere, nabyo ntabwo ari byo. Mbese niba uyipostinga ubundi uzumva mu mutima wishimye nk'uko wari kwishima yabitekereje akabikora. Ubwo nyine ni ukwemeza abantu. N'ubundi uzavuga ati po ntabwo uzabura akantu mu mutima akavuga n'ubundi ninjye wabikoze. Aka kenshi abantu bipostinga bashaka nko kumuhima, bavuga ati niba hari agakobwa atereka nshitingana nako kabibona. N'igihe aba ashaka ahubwo kugira kwereka abandi bantu ati burya nanjye barampostinga, bakananyandikaho tuno tugambo. Ubwo se noneho ibibazo ubikoze atabishaka agahita aza akayisiba, hari abamaze kubibona. Bagira ngo nyir'ubwite niwe ubisibye, ibyo byo ntari byo. Niwe ubisibye ariko kuki abikoze akabisiba. Ariko hari igihe ushyiraho sitati wenda ukabona wanditseho nk'amagambo, hari amwe wanditse nabi. Mu gihe abikoze ntayisubizeho ngo ayikosore. Murasita. Ariko mana yanjye bamubwire wowe ukundana n'umuntu wawe, urumva bibaye byiza ntabwo ari ngombwa ko abandi bantu babizamo, kuko iyo bijemo abandi bantu akenshi hari igihe bipfamo, niko murushaho guhura n'intambara nyinshi. Twiganane uko mushyira ibintu byanyu public, muzumve ko nyine mwizere neza ko muri capable yo guhangana n'izo ntambara, kuzirwana mpaka kandi niba biyemeje kubikora ubwo nyine bazapostinge koko. Uya azabikora ariko mwiteguye no kurwana intambara muzahura nazo z'amagambo z'abantu babateranya, abantu nyine ibintu ni abapfa gupostinga n'abatari abana bo mube muri nashwa ko mutazatandukana. None hari igihe umuntu agushyira kuri pressure yo kumupostinga, noneho ukamupostinga ugashyiraho ibintu ku buryo nta muntu uri bumenye ngo ni inshuti ye bisanzwe, ni mushiki we, ni iki, ntagire umuntu ubimenya. Akakubwira ati kuki utajya umpostinga, ntabwo uri proud yanjye, uza abakobwa bose tuziranye reka nze ngo postinga, ukabura mu postinga ntugire ikintu ushyiraho, nta kintu ibyo bintu bimaze. Erega nta kintu byagufasha. Hari n'igihe ashyiraho n'abandi ejo akakubwira sinagupostinze, hari ubwo icyumweru gishira ntabikoze. Ese kuki mubaho mwihangana no guprovingana, ngura muprovinga ko umukunda? Ikintu cya mbere kizakwemeza ko umuntu wawe agukunda ni ibintu azagukorera bimuvuye ku mutima, imyitwarire uzabona afite, kuba kubahisha, urumva, ukabona kwitayeho ari kugenda bishyiraho, ukabona ko ibintu bigenda bizamuka pana gusubira inyuma. Rero gupostinga nta kintu na kimwe byabafasha, kuko ashobora kugupostinga uyu munsi ejo mugatandukana mupfuye ibindi byo mu buzima busanzwe, urumva. Cyangwa se yagupostinga runaka akaba akuzi mu bintu bibi agahita bimubwira, muba muri kwikoraho, urumva. Ati uyu ni umugabo wawe, uyu ni umugore wawe, none se yakubwiye ko yakoze ibi n'ibi. Ibi n'ibi ni urugero yasinze. Abagabo mwitonde rero, mureke kwikora. Noneho cyane cyane abantu batari abana bo, umuntu aba afite abantu benshi baziranye wowe utazi. Noneho muri abo bantu wenda baziranye wowe utazi hakaba harimo abo baziranye wenda nawe wari uzi ariko utari uzi ko abazi. Noneho saza ukaba wamugani wikoza waramubajije ngo ngo nese ngo uyu mukobwa upostinze ngo hari n'abantu bagendera kuri pasti yawe. Reka nkubwire urugero, ushobora kumpostinga umwunzi famiye yawe hakaba harimo abantu banzi, sibyo? Wenda bashobora kuba banzi nabi, cyangwa se uwo muntu akabanza atanyishimira akabona impamvu yo kunsebya kuri wowe, sibyo? Cyangwa se akaba azi pasti yanjye itari nziza, atanabizi ko nahindutse, atanameruka, akagendera kuri pasti yanjye akakunyangisha, sibyo? Akakunyangisha akakubwira ukuntu undi mubi, nyine akakubwira ibintu byinshi bibi, kandi nta muntu utagira ahahise, sibyo?
rero iyo ari wa muntu nawe udafite mind yagutse cyangwa udakomeye udashoboye guhangana n'ibyo bintu agendera ku magambo, kuko hari n'abantu bagendera kuri famille z'iwabo kugira ngo bahitemo abantu bazabana nabo. n'urugero urumva ukavuga ati wenda uyu muntu ni inshuti yanjye ambwiye ibi ngibi reka mbigendere kure, urumva. Cyangwa se ugasanga baranaguhimbiye runaka, wenda afite ukuntu hari ibintu mwapfuye wenda mbere y'uko uhura n'uwo nguwo byanyu bwite, akabigira personal, agashaka no kwangiza ibyanyu kuko yabibonye nyine mwapostinganye ibintu mwabigize ibya danger. Twitonde rero mu buryo bwo kwirinda no kugira relationship ziri strong, twirinde ibintu nk'ibyo ngibyo nyine byo gushegera, gushyira ibintu byacu byose public, kuko niko tubona aba haters, urumva. Thank you. So reka tubasezere rero, ikiganiro The Fixers nakagaruka. Ikindi my friend, inshuti zacu, abakunzi bacu ba The Fixers, please mudukorere subscribe, likes, share and comments, mudutere imbaraga zo gukomeza, mutubwire n'izindi topic mwumva twavugaho, tuzabona ko nta kintu turi gukora natwe. Icyo mubona twahindura mutubwire, mutugire inama, muduhe izindi topic, kuduheza ama ideas aho uko babyumva nabo, cyangwa bakaduha topic z'ibyo tugomba kuvuga ubutaha. Mwaba mudufashije, turabakunda cyane, namwe mutwereke urukundo please. Wakoze cyane. Nawe wakoze cyane. Tuzasubire. Bye. Hello, nitwa Yvette, turi muri iFix nk'uko urimo kubibona. Muzaniye amakuru meza cyane, niyo mpamvu ndi kuyavuga nishimye. Dufite ibibazo bigera ku 10, ni promotion dushaka kubaha abakunzi bacu, abantu bibwira ko bakunda ibintu bya Apple, ibintu by'amatelefone, ibintu byinshi cyane bijyanye n'iryo koranabuhanga. Ibyo bibazo 10 rero urabibazwa, hanyuma wabisubiza byose uko byakabaye. Ni ibibazo 10 byonyine, mu by'ukuri biroroshye ku muntu ukurikirana. Dushobora kuguha kimwe muri ibi bihembo. Reka duhere kuri iPhone. Ushobora guhabwa kuri iPhone guhera kuri 11 ukayitwara ikaba iyawe. Ushobora guhabwa, kino ndakivuga nyuma, ushobora guhabwa iPad nayo ikaba iyawe burundu kubera ibyo bibazo 10 byonyine. Ushobora kandi guhabwa aka gakarita, hanyuma mu gihe kimwe mu bikoresho byawe byagize ikibazo ukaza tukabisana kandi ku buntu mu buryo bwiza cyane, bikongera bikaba bishyashya. Hanyuma igihembo cya nyuma, dushobora no kuguha ibihumbi 100 by'amafaranga y'u Rwanda mu gihe wasubije bya bibazo byose uko ari 10 mu buryo bwiza. Hanyuma ushobora kwibaza ngo ndamutse nje nkasubiza bino bibazo ariko simbyuzuze byagenda bite? Ufite amahirwe agera kuri 3 yo kugaruka kwiyandikisha. Bwa mbere urumva biranze, bwa kabiri wagaruka tukakwandika ukabazwa, byakwanga ukongera ukabazwa bwa gatatu. Hanyuma rero ushobora gukurikirana amakuru yose kuri The Fixers, ukabasha kumenya ndetse no gusobanukirwa byose. The Fixers ni YouTube channel iriho n'andi makuru menshi kandi meza cyane ajyanye n'ikoranabuhanga, havuyemo n'ibingibi by'ama iPhone gusa. Kuri The Fixers rero uzamenyeraho byinshi bitandukanye bijyanye n'amakuru yacu hano muri iFix. Ikindi, mu gihe utsinzwe izo nshuro zose bikanga nyine, hari igihe umuntu azazi ko azi ikintu agasanga ntabwo birimo gukunda, tuguha tike, ntabwo twishimira ko wagenda n'amaguru, tuguhereza 5,000 ugataha, ukagenda ugasubiramo ukagaruka, gutyo kugeza inshuro 3 zose zirangiye. Bantu rero mukunda ikoranabuhanga, abantu mukunda ibintu bya Apple, abantu mukunda ibintu birimo ibintu by'ama iPhone, ni karibu muri iFix, ni karibu kuri The Fixers. Nimuze tubane, turabakunda cyane. Bye.